Yesu ashimwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Uyu ni umugoroba tuza tuganira hejuru imbaraga z'Imana, gusengera ibyifuzo bikomeye, ibintu byananiranye byose tukabisengera. Rero nagira ngo mbashimire uburyo mwitwara, uburyo muzinduka, uburyo mukurikira, uburyo mushiramo imbaraga, umwete mufite wo gukurikira ijambo ry'Imana no gukunda Imana no gukorera Imana. Rero Imana ibaha umugisha kandi dukomeze kubana nyine muri iyo mirimo yo kuramya Imana, yo gutekereza Imana, yo kumva Imana, yo gusengera ibintu byananiranye kugira ngo muve ukuntu Imana ikomeye. Rero uyu mugoroba nagira ngo ubwo tugiye gusengera ibyifuzo, ariko nagira ngo maze mbabwire dutake Yesu. Ngiye kubabwira Yesu ibintu azakora, ibintu yadukoreye, ibintu twabonye, ibintu tumaze kubona mu gihe tugize dukora umurimo w'Imana, kugira ngo mubyumve. Rero nagira ngo mbakundishe Yesu. Yesu tumuvuga ko ukuntu tubivuga buri munsi, tuvuga ko ari umwana w'Imana, tuvuga ati Yesu yarapfuye, baramuhamba, umunsi wa gatatu arazuka. Aho ni hariya muri Israeli, Nyabihanga, ni hafi rwose aho ngaho ya Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo iyo tubitekereza gutyo tukavuga ngo Yesu ko ari umwana w'Imana kandi yahindutse umuntu, akaza mu isi, akavukira mu isi, agakurira mu isi, bakamufata bakamubamba, agapfa bakamuhamba, akazuka, akiyereka abigishwa, maze kuzuka akaja mu ijuru, akaba yicaye iburyo bwa Se. Hari ukuntu tugomba kubitekereza noneho mu buzima bwacu bwa buri munsi, tutabijyanye mu gihe cya Yesu cyo kuvuga ngo igihe yari mu isi hashize imyaka irenga 2000, tukavuga ngo reka noneho turebe nyuma y'ibyo bintu byose, turebe ese Yesu mu buzima bwacu bwa buri munsi turamubona arakora, hari icyo twabonye, hari ikintu kigaragara ko Yesu yakoze koko. Nagira ngo mbasabe kandi mbakundishe ko gukorera umwami ari byiza. Yesu yamaze kubona akora ibitangaza bikomeye. Nabonye Yesu akiza abarwayi, nabonye Yesu akiza abantu bamugaye bagakira bakaba bazima, nabonye Yesu ahumanura abantu bahumanijwe na Satani, abantu bahuye n'ibibazo bikomeye. Nabonye Yesu atanga urubyaro, abantu bari ingumba bafite imyaka 13 batabyara, turabasengera barabyara. Nabonye abantu bakuze cyane bafite imyaka myinshi batageze bashaka, tukabasengera bagashaka. Nabonye Yesu akora ibintu binini, nabonye Yesu atanga akazi, nabonye Yesu atanga iterambere rwose, abantu bagatera imbere bakaguka bakagera ku bintu binini. Nabonye uburyo Yesu azafasha abantu bakaguka bakagira ubuzima bwiza. Nabonye Yesu yubakira abantu amazu, nabonye Yesu yiyereka abantu bafite ibibazo bikomeye, indwara zananiranye zigakira.
Yesu nagiye mubona mu bihe bitandukanye akora imirimo minini. Nabonye Yesu yirukana abadayimoni mu bantu akoresheje abantu, akoresheje abakozi bayo, yakoresheje twebwe tugasenga abadayimoni bakiruka bagahunga. Rero Yesu naramubonye, nabonye akora iyo mirimo, nabonye akora ibyo bitangaza. Nabonye Yesu akura abantu mu byaha, abantu bari mu byaha, bafite ibyaha, bari mu bibazo bikomeye. Mbona Yesu abakura mu byaha, barakizwa, bamenya Imana. Cyo ni igitangaza, ni igikorwa cy'Imana, narayibonye koko. Iyo mvuga ngo Yesu naramubonye, ni muri ubwo buzima, ni muri ibyo bintu bitandukanye, ukuntu nagiye mbona kuri bitangaza, kuri imirimo ikomeye. Yesu rero ni umwami n'umunyembaraga, umunyembaraga kandi arakomeye cyane. Arakomeye cyane, aza akora ibintu binini, aza akora ibintu bikomeye, aza akora ibintu byananiranye, agasibura ibintu byasibye, agatanga umurongo, agafasha. Nabonye Yesu atanga umugisha, aha ibihugu umugisha, abantu bagasenga, igihugu kikagira umugisha. Nabonye Yesu ahagarika impfu, abantu bariho bapfa bicwa n'imbaraga z'abadayimoni. Yesu akabihagarika, bigahagarara, abantu bakongera bakabaho, bakagira ubuzima, impfu zigahagarara, imyuka mibi igahagarara. Yesu naramubonye akora iyo mirimo n'amaso yanjye. Nabonye akora ibyo, kumva ijwi ry'Imana, kumva Imana iravuze ikavuga ngo ibi n'ibi bigiye kuzaba, bikaba tukabibona. Urumva rero Yesu ndiho mbabwira, ni Yesu nabonye akora ibintu bitangaje. Abadayimoni, impamvu muzamubona kenshi tuvuga iyo turimo muri deliverance, muri topic zitandukanye, mukumva ducaha, mukumva tuvuga ko atari byiza gukorera Satani, kuramya ibigirwamana, kuba abarozi, kuba abasambanyi, kuba abasinzi n'ibindi. Impamvu tubivuga, twebwe nk'abahanuzi nibo bantu duhura kenshi. Ibyo byaha nibyo duhura nabyo iyo turi muri deliverance, iyo turi mu masengesho. Ni ukuvuga ngo ku munsi, nta munsi warangira tudahuye n'amaka ameze gutyo. Ni ukuvuga ngo nta munsi warangira tudahuye n'umuntu warozwe, bahaye isumu, bateze ibirozi, batwaye imyenda, batwaye amafaranga, batwaye imisatsi, birukanishije ku kazi, wagize impanuka, ni ukuvuga ngo ibi bibazo tubamo buri munsi byinshi bishamikiye kuri iyo myuka, kuri abo bantu, kuri abo bakozi b'umwanzi Satani baba bateje ibibazo hirya no hino. Ni ukuvuga ngo rero iyo mubona tuvuga, mukavuga ariko mushobora kuvuga ariko Bishop Rubanda akunda kuvuga cyane abasambanyi, akavuga abarozi, akavuga abasinzi. Ni ukuvuga ngo izo point ni point duhura nazo mu bintu bitandukanye iyo turimo dusenga. Nimba sengeye abantu 10, hashobora kuvamo abantu 5 bafite ibibazo by'abakozi ba Satani mu mijyi itandukanye, mu bihugu bitandukanye, mu miryango itandukanye. Urumva rero niyo mpamvu nimwumva tubivuga kenshi, turavuga abarozi. Ni ukubera ko iyo turimo dusengera abantu tugongana nabo mu byifuzo turimo dusengera, tugasanga bateza abantu, tukadelivera, rero tugasenya iyo myuka.
iyo dusenye iyo myuka tumenya na ba nyirayo naho bari n'ibyo bakoze. Niyo mpamvu rero muzumva kenshi tuvuga dusenya satani, dusenya imigambi ya satani, dusenya ibibazo, imyuka ya satani, imyuka y'umwanzi, imyuka mibi. Ni ukuvuga ngo turayisenya tugakubita, aho tugenda duhura n'ibyo bibazo tugenda dukubita iyo myuka. Niyo mpamvu rimwe na rimwe muzagenda mwumva dusenya imyuka mibi. Ibyifuzo rero tuba dufite n'ibyifuzo usangamo izo probleme cyangwa se ibyo bibazo. Rero ndabasaba gukunda Imana rero impamvu yitaka nuko nabonye Imana ari ubuhungiro. Muzumva kenshi mbivuga ubuhungiro, amahoro. Ni ukuvuga ngo Imana ni ubuhungiro, ifite ubwugamo, ifite ahantu duhungira tukabohoka, tukamererwa neza, tukagira ubuzima. Niyo mpamvu gukorera Imana ari ibintu byiza. Gukorera Imana ni ibintu byiza kuko iyo uri mu Mana ufite umudendezo, iyo uri mu Mana ufite amahoro, iyo uri mu Mana uratuza, iyo uri mu Mana ugira umwanya wo gushima, iyo uri mu Mana wumva utekanye, wumva ufite umutekano, iyo uri mu Mana wumva ibintu bimeze neza. Rero guhungira kuri Yesu ni uguhunga neza, wahunze neza, wagiye ahantu heza. Imana rero ibanezeze, ibasetse, ibagirire neza, ibagira inama, ibashigikire, ibumve, kandi bizaba byiza. Ndabifuriza umugisha w'Imana, ndabifuriza gukunda Yesu no kumukorera. Rero dushobora kuvuga ngo hari igihe muzamwibaza mukavuga ngo gusenga biragoye, cyangwa se n'ibyo abasaza. Gusenga nuko abantu bose bemera Imana, gusenga nuko abanyabwenge, gusenga nuko abantu b'abanyembaraga, gusenga nuko abantu bafite amaso, bafite ishurirwa, gusenga nuko abantu bafite umutima wagutse, gusenga nuko abantu bafite amaso y'umwuka bazi ijuru, gusenga nuko intwari, gusenga nuko abantu bafite imitima inezerewe, gusenga nuko abantu bafite iyerekwa, bafite ihishuriro, gusenga nuko abantu bakomeye. Rero Imana idufashe tumenye gusenga, Imana idufashe tumenye kwitunganira. Muzasanga nk'ubu tuba dusengera ibyifuzo bitandukanye. Reka mvugeho umwanya muto kuri couple cyangwa se ku bashakanye. Mu byifuzo nanone dusengera kenshi ntidushobora kurenza iminsi 2 tutahuye na probleme z'abantu bashakanye. Abantu bashakanye bapfa ibintu byinshi, bapfa ibintu byinshi cyane, ariko muri ibyo bintu bapfa hari ikintu bataza bamenya, hari ikintu batamenya, kandi batamenya source yabyo, batamenya igituma bashwana, igituma bahura batumvikana, igituma abantu bashakanye bahura n'intambara nyinshi. Ni ukuvuga ngo iyo mubanye nk'umugabo n'umugore, muzasanga kenshi abashakanye cyangwa se abamama bagenda bagongana na banyirabukwe yaba bafite, batagongana na banyirabukwe bakagongana n'abandi bavandimwe. Ni ukubera ikibazo bagongana. Ni ukuvuga ngo iyo umugabo agiye gushaka aba afite nyina. Iyo afite nyina w'umuntu buriya iyo yakubyaye akurera nezerewe, kumurera umwana wawe unezerewe, agakura, ukamubona akura, umubona avuka, ukamubona akura, ukamubona abaye mukuru. Noneho iyo ashatse aragushingira rwose anezerewe, akavuga ati Imana ishimwe, mbonye umukazana, ni byiza cyane, n'umugisha, kandi akumva bishaka. Ariko iyo umukazana hageze cyumweru cya mbere cya kabiri
ahita yumva ikibazo, agira ikibazo akavuga ngo wa mwana wanjye sinzongera kumubona kuko nagombaga kumubona, sinzamuhamagara isaha iyo ari yose kuko mbyishakiye, sinzamubwira ngo mwana wanjye ngwino natetse ngo hitaze, sinzamubwira ngo mwana wanjye uyu munsi nkeneye amafaranga ya naya ngo ahita yakuzanira. Reka da, ibintu birahindutse. Iyo bihindutse rero niho havuka ikibazo, havuka ikibazo. Noneho nyoko agatangira gufuha akavuga ati no, mwana wanjye sinkimubona, uyu mugore yaramuroze, uyu mugore yamuhaye ibintu, uyu mugore ni umugore mubi, yadutandukanije n'umwana wacu, agiye gusenya umuryango n'iki. Naho nico kibazo rero ababyeyi bashingiye abana babo b'abahungu batangira kugira mu mutwe. Ni ukubera gufuha, ni ukubera gutekereza akavuga ati umwana wanje sinzongera kumubona, uyu mugore ni umurozi, yamutwaye, afite imiti yatumye umwana wanje atongera kuza mu muryango, mu rugo. Ariko niyo realite, niko kuri. Wamushingiye yakuze, yabaye mukuru, kambivuge nk'umushumba, mbivuge nk'umuhanuzi. Iyo ushingiye umwana nukuvuga ngo arakuza, avuye mu bwana, abaye umugabo. Iyo abaye umugabo agomba kujya iwe, akaba responsable, agomba kujya iwe, akaba mu rugo rwe, akaba iwe, agategeka urugo rwe, akaruyobora, akarugira inama, akarusengera, akarutekerereza, akarukorera, akaguka. Iyo udakoreye urugo rwawe nta handi abantu bazakurebera, ntabwo abantu bakurebera mu rugo rwa so, ntabwo bishoboka. Impamvu tubashingira, tuba tubashingiye nyine ngo muje kugira ingo zanyu, muje kuba ba responsable. Noneho wa mugore wumva ko afuhira umwana we, akumva noneho yabona umukazana abonye igitenge, akavuga ati kiriya gitenge kivuye kubera ko afite igitenge cyiza. Noneho ugasanga ni nyirabukwe ariko karacungana n'umukazana, afite igitenge cyiza, yashokoje neza, afite urukweto rwiza, afite iyo atangira kubona ibintu zose atangira kuvuga ati arakize, abaye umuntu ukomeye, abaye umuntu udasanzwe, umwana wanjye, bigatangira rero intambara, ishari rikaza. Iryo shari niryo rivukamo amatiku, ibintu bibi, kuroga, kubesha, kwica, kwiba, kurenganya, kubera byatangiye gahoro. Urukweto rwiza, umwenda mwiza, ariko tugomba kubanza kubikura mu mitekerezo, mu mitwe y'abantu. Tugomba kubikuramo. Iyo ugiye gushingira umwana, iyo ugiye gushingira umuryango, ugomba kuvuga ngo uyu ni umuryango wanjye, uyu ni umuryango ukomeye, uyu ni umuryango mbonye, uyu ni umuryango nungutse, uyu ni umuryango. Abahanga abakristo niko batekereza, aravuga ati mbonye umuryango, mbonye imbaraga, mbonye amaboko, mbonye amaboko. Iyo ubonye umuryango, iyo ushingiye umwana, ubwiza amaboko, ukuze, uba wagutse, uteye imbere. Rero abashakanye mugomba kuba ba responsable. Umwana w'umukobwa nawe iyo ushatse, uvuye iwanyu, uvuye kwa so, uvuye kwa nyoko, uvuye ugiye kuba responsable, ugiye kuyobora urugo rwawe. So na nyoko bazaza ari abashitsi, nyoko bukwe na so bukwe bazaza ari abashitsi. Ni ababyeyi ariko ni abashitsi, ugomba kubakira neza, ukabafata neza. Iyo mufite ubushobozi, mubakorera, mubaha impano, mubategurira impano. Ariko ababyeyi b'abahanga birinda nanone kwinjira cyane mu buzima bw'urugo rwanyu. Ni abajyanama koko bakomeye kandi b'ingenzi, bangombwa cyane. Umubyeyi akugira inama kugeza nawe ubaye umusaza. Iyo hari ufite amahirwe ni biblioteke, ni ukuvuga ngo ni umuntu uje kubaza ibintu bitandukanye byo wumva byakuremerereye mu mutima, uje kubaza ababyeyi ukababwira ati ko numva naniwe, kora iki, ko numva mfite ndi muri dilemme, hari ibintu ntekereza,
kora ibintu bingoye, nkora iki, bakakugira inama kuko nibo bajyanama bakomeye mu muryango. Rero ikintu cyangombwa cy'ingenzi gikomeye gikorwa ni ukureka abana bakubaka, bakagira urugo nabo bagatera imbere. Abagore nibo bakunze kugira iryo shari ry'abana babo n'abakazana, bakabagirira ishari, bakatigurana, bakaryana, bagatukana, bagasebanya, bakagira kubera iki? Aba yumva wa mwana w'umuhungu agomba kugaruka akazaba iwe, akaza ntabwo ari byo. Iyo uri umuhanga, umusore cyangwa se umugabo w'umuhanga, azafata ibyo agomba guha nyina, ntabitanga directement ngo abihe nyina, abiha umugore we, umugore akaja guha nyirabukwe. Nyirabukwe akivungira akavuga ati no mukazana ni we ubi, kandi mbere umuhungu wanje niwe wabikoraga. No, umuhungu w'umuhanga ntatanga ibyo kurya, amafaranga, umwenda ngo abihe nyina directement, abinyuza ku mugore. Icyo abavuze, abatanze message, abavuze ngo mama umenye ko nashatse, umenye ko nakuze, umenye ko nanje ngiye kugira abana. Impamvu bikora gutyo ni ukuvuga ngo nawe kurabyara, ejo uzaba ufite umukwe, nawe ejo nawe uzaba ufite umukazana. Kubikora neza rero nuko ubinyuza mu nzira nziza. Amen. Shandara ya bakosandara ya kofa ya rashikara ya basa kotara bandara dorabashikara ya sandara baba gromasike dimini crashe la crosiva 4 dimini cru chocolobas unyuza mu nzira nziza, ukavuga ati reka nkore. Umugabo w'umuhanga azavuga ati reka mfashe ibyo ngiye gukorera madamu ntabikore, kuko ejo nawe uzaba, nimba ufite mama ukaba ufite papa, wabaye papa. Iyo ubona umwana avuze ngo papa cyangwa se akavuga ngo mama, mwakuze byarangiye buriya. Iyo ubonye ufite umwana nubwo yaba afite ukwezi kumwe, buriya biba birangiye, uba wakuze, ubaye umugore, ubaye umugabo, byarangiye. Abasigaye bakazana n'abakwe ko baza, nta kindi, n'abuzukuru. Nuko niko abantu bakura rero, ko niko abantu bakura, ko niko abantu batera imbere, ko niko abantu baguka, ko niko abantu bagira imigisha, ko niko abantu bagira amasezerano akomeye, ko niko abantu batera imbere, niko abantu bagira ubuzima. Ubuzima nuko bugenda. Biba bikomeye rero. Niyo mpamvu ugomba kuzushima Imana, ukavuga ati Imana, etape buri rwego ugezeho ugashima. Wumva umwana aravuze ngo mama, uravuga ukanezerwa, ukavuga ati Imana ishimwe, mfite umuntu unyita mama. Umwana yakubwira papa, ukanezerwa, ukavuga ati mfite umwana unyita papa. Ikintu gikomeye rero ni ibintu byangombwa mu buzima. Abatabifite niyo mpamvu bibi byifuzo bigasengerwa, no mu kanya nibyo tugiye gusengera. Nagira ngo mbabwire rero, abashakanye mukundane, abashakanye muhuze umutima, abashakanye muhuze gahunda, abashakanye ni mu bumwe, kuko niyo mugisha, niyo mahirwe, niyo mahoro. Nta kindi kintu, nta hantu uzabona umugisha, amahoro nk'abantu bashakanye. Ni n'ubutunzi mufite, ni amahirwe mufite yo gushaka. Mukundane rero, muhuze umutima, muhuze ibitekerezo, mukora imirimo myiza kandi mutera imbere, Imana izabibahembera. Rero nari mvuze ku bashakanye kugira ngo tange umurongo cyangwa se umuco ku bintu bitandukanye abantu baza bagenda bagonganaho, batumva kimwe, bapfuye amafaranga, bapfuye ideni bafite, umugore yahishe umugabo amafaranga, umugabo arafata amafaranga akayahisha umugore, ufite konte kwanditseho itanditseho umugore,
umugore afite konti mwanditse itanditseho umugabo. No, ntabwo ari byo. Ni muri umuntu umwe, ni mugire konti imwe, mugire igitekerezo kimwe, mugire gahunda imwe, kuko buriya nibyo nzambwira abantu, nta muntu ushobora gutera imbere ari wenyine. uri umusiribateri, uri umuhungu, ufite akazi keza, ariko utarashaka ntushobora gutera imbere. Umugore akora ibintu bibiri. Umugore kavuga umugore mubi, agera mu rugo inyatsi ikinjira, ubukene bukaza. Umugore w'umugisha agera mu rugo imigisha ikazamuka, iterambere rikaza, mukaguka mugatera imbere. Nuko niko bigenda. Naho uzubonera umugisha iyo ushatse, urashaka ugakena, ukavuga ati bya bintu birakomeye. Ni ukuvuga ngo uwo mugore havutse ikibazo, cyangwa se washaka ugahita utera imbere, aho ukavuga ati uyu ni umugisha wanjye gushaka. Rero ni byiza ko mutera imbere. Abatabifite mu bisengera Imana ibibahe, ababifite namwe mushima Imana. Tugiye gusengera ibyifuzo. Rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana, Matayo ibice 10 umurongo wa 8. Haravuga ngo mukiza abarwayi, muzura abapfuye, mukiza ababembe, mwirukana abadayimoni, mwaherewe ubusa namwe muje mutangira ubundi. Amen. Oh, haleluya. Kadusubire mu Matayo ibice 10 umurongo wa 8. Mukiza abarwayi, muzura abapfuye, mukiza ababembe, mwirukana abadayimoni, mwaherewe ubusa namwe muje mutangira ubundi. Amen. Ubundi mu by'ukuri Imana yaduhaye impano. Niyo mpamvu muvise ngo mwaherewe ubusa. Nuvuga ngo twahawe impano ku buntu, natwe tugomba gutangira ubundi buntu. Ni byiza rero ko abahamagawe n'Imana, abakijijwe, abatoranijwe n'Imana, abafite impano z'Imana, abafite ubwiza bw'Imana, abafite umwuka w'Imana, abafite ubwenge bw'Imana, abagendana n'Imana, ni byiza ko mukorera Imana, ni byiza ko muramya Imana, ni byiza ko muhimbaza Imana, ni byiza ko muvuga icubahiro c'Imana. Rero impano mufite ni nyinshi kandi ni nziza. Mugomba gukorera umwami, mugomba kuramya umwami, mugomba kuramya ijuru, mukavuga Imana. Rero buri wese ni impano afite, buri wese ni impano Imana yamuhaye, buri wese n'ubushobozi Imana yamuhaye, buri wese n'ubushobozi afite, buri wese ni imbaraga ze. Tugomba gukorera Imana rero, tugakorera Imana, tukaramya Imana, tugahimbaza Imana, tukagendana n'Imana. Rero nagira ngo mbabwire ko izi mpano twahawe nizo zirimo gukiza abarwayi, nizo zirimo kuzura abapfuye, nizo zirimo gukiza ababembe, nizo birimo kwirukana abadayimoni. Ngo mwaherewe ubusa namwe muje mutangira ubundi. Nuvuga ngo iyo dukora umurimo, iyo dufasha abantu, tugomba kubishuza, tugomba gushiraho fagitire. Twaherewe ubuntu, twaherewe ubusa, Imana yaduhereye ubuntu, tugomba guhesha umugisha abandi bantu, natwe tukabafasha bakagira umugisha bakaguka. Uyu mugoroba rero tugiye gusengera abarwayi, abantu barwaye umugongo. Wewe urwaye umugongo, nagira ngo wizere. Urwaye umugongo, bitekerezeho kandi witegure gukira. Abarwaye igituntu, abantu barwaye igituntu, mwizere gukira. Abarwaye bafite ikibazo cy'imitsi, namwe mwitegure gukira. Abarwaye diabete, abantu bafite ikibazo cya diabete, isukari nyinshi mu mubiri, cyangwa se ikibazo cy'isukari mu mubiri,
namwe mwizere gukira, mwizere ko Yesu ari bubakize uyu mugoroba. Abafite ibyifuzo byo kubona abana, namwe ni mubyizere, mubitekereze, uvuge ngo icifuzo cyanjye uyu munsi naje ndashaka gusubizwa. Abafite icifuzo cyo kubona akazi, nawe itegure, wizere ko Yesu ari buguha akazi uyu munsi. Abafite icifuzo cyo gushaka, nawe itegure, witegure ko Yesu agomba gukora umurimo. Abafite icifuzo cyo kwiga, abafite ikibazo cy'abagabo b'abasinzi, abantu bafite ikibazo cy'abagabo b'abasinzi, mubyizere, mubyitegure ko Yesu agomba gukora umurimo. Abafite ikibazo cy'abarozi mu muryango, mwitegure ko Yesu agomba gukora igitangaza. Abafite ikibazo cy'inyasi, mwitegure ko Yesu agomba gukora umurimo ukomeye. Abafite icifuzo cy'amashuri y'abana, wowe ufite umwana urwaye igicuri, wowe ufite ikibazo cy'umwana unywa urumogi, wowe ufite ikibazo cy'umugore umusenzi, wowe ufite ikibazo cy'ababyeyi b'abapagani, wowe ubuze amahoro mu rugo rwawe kubera guhora mutongana, wowe ufite ababyeyi batumvikana, wowe ufite ikibazo cy'ababyeyi bahora bahukana, wowe ufite ikibazo cy'amadeni, wowe ufite ikibazo cyo kubura amashereka yo konsa umwana, wowe ufite ikibazo cyo gutegura ubukwe bugapfa ku munota wa nyuma, wowe ufite ikibazo cyo kurwaza abana, wowe ufite ikibazo cy'abana b'ibirara. Reka dusengere abarwayi ba covid, abarwayi bafite corona, abantu bafite ikibazo cya corona, barwaye corona, namwe mwizere, mwitegure gukira. Abantu batarakizwa, namwe turaza kubakiriza agakiza, mubyitegure. Rero urutonde rw'ibi byifuzo bitandukanye cyangwa se bikomeye mvuze, tugiye gusengera mu kanya. Abantu barwaye umugongo, kuko mba mbivuze, ni ukuvuga ngo hari umuntu urwaye umugongo uri bunkurikire. Ushobora kuba uri mu gihugu ndimo, ushobora kuba uri mu kindi gihugu, wowe urwaye umugongo, ushobora kuba ari umutsi wagize ikibazo wikanze mu mugongo, ushobora kuba ari igufwa ryabushanye n'irindi, ushobora kuba ari igufwa ryavunitse, ushobora kuba mu mugongo harimo kanseri, ushobora kuba harimo ikindi kibazo, ariko umugongo wewe ukaba wumva ufite ikibazo cy'umugongo kubabaza cyane, izere Yesu, izere gukora kw'Imana, ya Mana rya juru, ya Mana navuze mbatakira nyibabwira ukuntu ikomeye, niri bukora igitangaza ikagukiza. Kandi gukira ni mu masegonda make cyane, Imana ikagukiza ukaba muzima.
abarwayi b'igituntu, abantu bafite ikibazo cy'igituntu cyo mu magufwa, cyo mu mitsi, cyo mu maraso, igituntu, kiriya gituntu ni indwara ishobora guhunga gakira kandi Yesu akakugira muzima. Abarwayi b'imitsi, abarwayi b'imitsi, mwitegure gukira, mwitegure gukora kw'Imana, mwitegure imbaraga z'Imana, mwitegure Imana ikomeye. Imana ikiza abarwayi, bakize, mugire sante nziza, mube bazima, mugubwe neza. Imitsi ni ngombwa kwikira kuko biroroshe. Ikindi, abarwayi ba diyabete, mwebwe murwaye diyabete, mufite ikibazo cya diyabete, bababwiye ko mugomba kubana nayo akaramata. No, ugomba kwanga uburwayi, umuntu arabwanga. Ikintu kibi umuntu aracanga, aravuga ati mwami no ntabwo nshaka kurwara iki kirwara, iyi diyabete ndayanze, iyi diyabete ndayanze, izi ndwara z'imitsi ndazanze, izi ndwara ukazanga, ukavuga ngo no ndashaka kuba muzima. Kandi nubitangaza, nubivuga, Yesu aragukiza, arakurinda. Ni uburenganzira bwawe gukira, kuba muzima. Abafite ibyifuzo byo kubona abana, ni ukuvuga ngo iyo tubivuze gutyo, ni ukuvuga ngo tuba dushatse kuvuga ko, ni ukuvuga ngo abana ni ingumba, ni abantu b'ingumba bashatse ntibabyara. Nagira nkubwire ngo Yesu niwe utanga urubyaro, niwe utanga abana, niwe utanga umugisha. Ibibazo dufite byose tubifashwamo n'Imana. Imana niyo idutabara ikaduha abana. Ushobora kuba uri ingumba, bakubwiye ko udashobora kubyara kubera impamvu ABCD tavuze, baganga niko bakubwiye ko bidashoboka. Ariko reka nkubwire ngo harushobora byose. Hari Imana izishira inzira aho zitari. Imana irema umuntu, Imana irema ubuzima bw'umuntu, Imana itanga akazi, itanga ubuzima, Imana itanga urubyaro. Rero yaguha urubyaro mu gihe bakubwiye kuri ingumba. Iyo Mana irakomeye, iyo Mana irahambaye, iyo Mana ni inyembaraga. Imana itanga urubyaro, itanga abana, abantu bakabyara, bakagira abana, bakaguka, bakagubwa neza, bakagira umugisha, bagahimbaza, bakavuga, bakaririmba. Birashoboka ko ubyara. Abafite icyifuzo cyo kubona akazi, nta kintu kigora buriya nko kuba umushomeri. Iyo uri umushomeri, iyo udafite akazi, urahangayika, wumva ufite stress, wumva ufite amahoro make, nta mutekano, nta byishimo uba wumva mu mutima. Uvuga ati ariko turarya iki, turanywa iki, turambara iki, dore hari ibintu bibura, hari ibintu bidahari. Ukavuga ngo hari ibintu bidafatika, hari ibintu utariho mbona, hari ibintu nabuze Mana, ukumva ufite umutekano muke kubera nta kazi. Ariko nagira nkubwire ngo hari Imana itanga akazi. Imana tuvuga ni Imana itanga akazi, kandi birashoboka ko akazi kaboneka. Haleluya. Shandere ya sapuka darari ya manara. Abafite icyifuzo cyo gushaka, ni icyifuzo kiba nkaho gikomeye ukuntu kandi gisa naho kidakomeye. Kubo kireba kiba gikomeye. Ushobora kubaho imyaka 50, abandi barashaka bagatandukana, divorce za buri munsi. Ni imivumo, ni inyatsi, ni intambara zikomeye. Ariko hari Imana itanga umugisha, hari Imana itabara, hari Imana yihesha icubahiro, hari Imana ivuga bikaba, hari Imana ihindura amateka. Iyi Mana rero tuvuga niyo Mana ishobora kuguha gushaka, kandi ugashaka neza, ukagira amahirwe yo gushaka neza, ukagira urugo ruzima. Aha ni amahirwe akomeye, ntabwo ari abantu bose bagira ingo nziza. Hari ushaka akagira imyaka 50 nta mwana. Ni ikibazo gikomeye, uhorana agahinda, uhorana amahoro make. Ariko nagira nkubwire ngo Imana irakomeye,
iyo uyizeye iyo ushizeho umutima irakora. Ibi byifuzo rero navuze ni byinshi kandi ndatekereza ko mwabyumvise. Ibi byifuzo byose navuze nibyo tugiye gusengera mu minota mike, ariko mbere y'uko nsengera ibyifuzo nagira ngo mbanze nakiriza agakiza abantu bakurikiye iki kiganiro navuze nitonze gahoro gahoro, abumva bashaka Yesu, abumva bashaka gukizwa, abumva bashaka kwakira Yesu nk'umukiza n'umucunguzi. Aho uri mu bitaro kwa muganga, uri paralize, tuhaguruka, kuryama ni ikibazo, kwicara ni ikibazo, ariko nagira nkubwire ngo nimba ushaka kwakira Yesu mwene data, subiramo iri sengesho ryo kwatura, ahasigaye wakira umwami mu mutima, mu buzima bwawe, akubera umukiza n'umucunguzi, kugira ngo tuze gusengera ibyifuzo wamaze kwinjira mu murongo w'abana b'Imana. Dusengera ibyifuzo winjiye mu murongo w'agakiza, dusengera ibyifuzo wumva ko Yesu akuyoboye, agiye kuyobora umutima n'ubwenge n'ibitekerezo byawe n'umuryango wawe. Reka ufashe muri iri sengesho mwene data, aho uherereye wature, usubiremo iri sengesho, wakire Yesu kugira ngo akuyobore. Vuga ngo mwami Yesu, nje imbere yawe ngusaba imbabazi ku byaha byose nakoze kuva kera kugera nonaha. Mbabarire mwami, izina ryanje data rikure mu gitabo cyo kurimbuka, uryandike mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze mwami kumbabariye ibyaha, urakoze mwami kugiye kuyobora umutima wanjye, urakoze mwami kugiye kuyobora ubwenge bwanjye. Koresha, nyobora, nezeza, tunganyiriza inzira, kugira ngo mwami naje nzabera umugisha abandi bantu. Kumpaye agakiza nzakuramya, nzagusingiza, nzakuvugira hose. Urakoze kumpaye agakiza kandi urakoze kubanye nanjye mwami. Urugendo ntangiye mwami, ndasaba ngo unyobore, ndasaba ngo ukoreshe, ndasaba ngo umpe umunezero kandi mu buzima bwiza. Urakoze Yesu kumpaye agakiza, nanjye nzagukorera iminsi yanje yose yo kubaho, mu izina rya Yesu, amen. Murakoze mwebwe mwakiriye Yesu nk'umukiza n'umucunguzi. Ndabifuriza umugisha w'Imana, ndabifuriza amahoro. Kwakira Yesu ntabwo ari ukuvuga gusa aya magambo muvuze gusa, ahubwo nuko muhita mumwemerera akabayobora. Yesu aho yinjiye ahinjiza umwuka wera, umwuka wera akaba umujyanama, umwuka wera akaba umurinzi, umwuka wera akaba umuvugizi, umwuka wera akaba inkingi ikomeye mu mutima wawe. Umwuka wera rero nk'umujyanama ntazakwemerera gukora amafuti, ntazakwemerera gukora ibyaha, ntazakwemerera kurira uburozi mu isoni. Kurira uburozi mu isoni ni ukuvuga ngo ni ukukora ibintu bibi kubera ko abantu bakuru, kubera ko imiryango yabivuze. Iyo wakiriye Yesu uba utandukanye n'ikinyoma, uba utandukanye n'ibitari ukuri. Uhita uba umunyakuri ukavuga ngo A ni A, B ni B. Ko niko abakristo bameze. Rero mbifurije umugisha w'Imana, mbifurije kurindwa no kuyoborwa n'Uwiteka. Ubwo mwakiriye agakiza, mugiye gukorera ijuru, mugiye kugendana n'ijuru, mugiye kugendana n'Imana, muzabona ijuru. Imana ibanezeze, Imana ibakoreshe, Imana ibahe imbaraga, Imana ibahe ubwenge, Imana ibahe ubutware, Imana ibahe kwizera no kunyurwa. Rero ngiye gusengera ibyifuzo nk'uko twabivuze, biriya byifuzo byose navuze,
buri wese nafate ahamubabaza harwaye, buri wese nafate ku cifuzo c'abana be, undi atekereze ku mugabo, ndatekereze ku mugore, ndatekereze umugore w'umusinzi, umugabo w'umusinzi. Ni ibyifuzo bitandukanye dufite, nabivuze byose mwabifashe, tugiye kubisengera kugira ngo Imana iduhe umugisha, Imana iduhe imbaraga, Imana idusure, Imana ituganirize. Reka rero tubisengere. Mu izina rya Yesu Kristo umwami, je imbere yawe mu masaha ya nimugoroba, ciye bugufi nk'umushumba, ciye bugufi nk'umuhanuzi, ciye bugufi nk'umwana wawe mwami. Unyobore data, untegeke mwami, unkoreshe Yesu. Ngiye guhesha umugisha abantu bari hirya no hino, abarwayi bahabwe ibisubizo, abarwayi bahabwe gukira, abafite ibyifuzo bitandukanye twavuze mwami, bahabwe umugisha, bahabwe ibisubizo, bahabwe imbaraga, bahabwe ubwenge, bahabwe kurindwa, bahabwe ubutabazi. Ijambo ryawe rimwe gusa ibintu byose bigahinduka. Ijambo ryawe rimwe gusa ibintu bigatungana. Ijambo ryawe rimwe gusa umuti ukaboneka. Ijambo ryawe rimwe gusa abantu bagatabarwa. Ijambo ryawe rimwe gusa abantu bakagira ubuzima. Ijambo ryawe rimwe gusa indwara zigahunga. Ijambo ryawe rimwe gusa abarwayi bagakira. Ndagushimira mwami ko abarwayi bakize. Ndagushimiye data ko abarwayi babaye bazima. Ndagushimiye mwami kukijije abarwayi mu izina rya Yesu Kristo umwami. Abarwayi nibakire, abarwayi nibabe bazima, abarwayi nibabe bazima. Izi ngo nizubakwe neza, izi ngo nizibe nzima. Uyu mugore nakizwe, uyu mugore nave mu businzi, izi mbaraga z'abadayimoni nizire ku muryango mu izina rya Yesu Kristo mwami. Zana amahoro mu rugo, zana amahoro mu muryango, zana amahoro muri uyu muryango mwami. Bagira amahoro, bagira amahoro, bagira Imana, batungane, korera Imana, basingiza Imana, bavugira Imana. Ndagushimiye mwami kushubije abantu bafite ibibazo, abadafite abana bahabwa abana, barwaye corona ubakize, abari muri bomboni ubahe kuba bazima, bagarurira ubuzima. Imisonga nihagarare, imisonga niceceke, kubura umwuka n'ibihunge. Dayimoni nizire kuri gituza, dayimoni nizire kuri umutima, dayimoni nizire kuri bitekerezo, dayimoni y'ubwoba nitsindwe mu izina rya Yesu Kristo mwami. Turasenya ibigirwamana, turasenya amajwi y'umwanzi, turasenya programme z'umwanzi, turasenya imvugo z'umwanzi, turasenya ishari ry'umwanzi, turasenya urugomo, turasenya ubwoba. Tangaje umugisha, tangaje imbaraga, tangaje iterambere, tangaje ibyishimo, tangaje umunezero, tangaje ukuri, tangaje imbaraga, tangaje ibitekerezo byiza, tangaje gukura kw'Imana, tangaje umwuka w'Imana, tangaje ubuhanuzi bwera. Petit que dans pourcentage que tantos. Aba bantu nibakira umugisha mwami, ababuza abana nibahabwa abana, abafite ibibazo by'abana b'urumogi nibakizwe, nibave mu rumogi, nibave mu businzi, nibave mu rumogi, nibave kwa shitani, nibave mu isi y'umwijima. Nibaze bakumenye, nibaze bakizwe, nibaze bagukorere, nibaze baguhimbaze, nibaze bakuramye. Mana ndagushimiye kuko ze operation ikomeye. Mana ndagushimiye kuko ze gitangaza gikomeye. Nibakire gukira, nibakire ubutabazi, nibakire ubwenge, nibakire umwuka wera, nibakire imigisha, nibakire imbaraga, nibakire ibitekerezo byiza. Urakoze mwami kuri ibyifuzo byose abantu bari bafite, ubahaye ibisubizo. Buri wese agira umunezero mu rugo rwe kandi agushima azagutambira. Ndagushimye kubahaye amahoro no gutsinda mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abahe umugisha kandi abahe amahoro. Reka dusoze twifuriza abantu bose bakurikiye umugisha, kandi muzibuke gushima Imana ibakoreye ibitangaza. Mukomeze mwegera Imana nitanga ibyiza byose. Mugire umugisha w'Imana kandi mukomeze mugira amahoro. Yesu arabakunda kandi muzarama, muzavuga ubutumwa, muzavuga gukora kw'Imana n'ubushobozi bwayo. Amen.